Eja kwa katanda tu haba gicho bita test physique aba sifuzi biruka bandi biruka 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 witwa Nsoro samuko ariya Nsoro samukondo oya Nsoro ruzindana Nsoro mujanye n'ubusaza bwo rwose ariruka biranga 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 ubundi mbere yo gukora test hari ibyo bakunda babanza gukora ngo byitwa sprint sprint nibiki kwiruka sprint kwiruka metero 40 ukaziruka amasegonda atarenza 6 ukabikora inshuro 6 ariko uyu munywanyi yarabikoze biranga inshurenye ariko nabwo akajya arenza ibihe byagenwe uwitwa Nsoro ruzindana arakora biranga neza biranga biranga neza nanone ati yewe Soro ariko buri nka muringa Soro na 40 yaranze Soro nani irimo si mukuru wa Ndahiro nuye naga ari mukuru wa Ndahiro Ndahiro mukuru wa Ndahiro Ndahiro mukurikira ni we mukuru kuri Ndahiro hari rwose nuye Ndahiro Ndahiro ni we mukuru Ndahiro Soro ni ni hagati ye na Yves Rwigema arakarantitse ariko araganira Rwigema yaba yararangije umupira byihore byihore akaba n'undi hagati arakarantitse ubwo rero ikiri kwibazwa ni ariko nanone si ubwa mbere girisano na ti n'umwakorewe yawe ni mukuru ikiri kwibazwa rero ikiri bariganye buryo oya na Nsoro na mashami bariganye mu cyaje yewe na Nsoro na horashaje hanyuma rero ikiri kwibazwa ngo mbese kumwaka ushize ngo bamutekinikiye babe cyangwa ararwaye akamutekera ngo agiye gukora muri za Cote d'Ivoire mu bintu bidafututse uyu mwaka mu bunyangamugayo nzi bwaru Hakizimana nabo bakorana murabitekenika murabigenza mute none se niba abona nta ntege yari tarinze buri mwaka bashaka $4,000 twa mpuzamahanga aragiye gukorera ahandi aravuga ko yavunitse agenda abanza yongera imyuka ubwo buri mwaka uri mu mpera z'umwaka batanga urutonde rw'abasifuzi bashya mpuzamahanga nyine bakapudetinga bakapu ibintu nk'ibyo ngibyo abantu baribaza ati serese waroko tese yakunaniye mwana wa mama mwana wa mama babuduru baragendaga barirukaga cyane abandi baranyanyagiraga hari ibyo bita kunyanyagira barurisa oya rurisa yarari muri mpuzamahanga rurisa yarari mu mikino mpuzamahanga ya rasa wari uhagararirwa wowe na na Karangwa Yusitini na nundi ndendera Dodos ubwo ni yarariyo Dodos ajyana na Samu nago ariko Dodos ajyana na Samu iyo done hajya nindi si wese ni we Dodos iyo done nawe yarariyo ko namubonye muri iyo yarariyo yarariyo Dodos muri we iyo done ega naga ritegeko kajyana na Samu na we nuko ubwo rero abandi bakanyanyagira bakanyanyagira Nsoro batese Nsoro kumeka insiganwe rwose kandi tugiye kugwa mu kibuga warekeye ariko uragira uti niwe musifuzi w'ibya peri bikamugwa amahoro niwe musifuzi w'ibya peri bikamuhika niko mugwa amahoro rwose nagi nawe sadukize igisambo nagire nkurikize ubwo rero we na Donati bari umwana w'ikipe bari muri risk bari muri risk zo kubura ku rutonde rw'abasifuzi mpuzamahanga kuko test yarabanaze rwose yabonaze nk'igiriya kure cyane kure witwa Gatarisa Emmanuel yabwiye ati rondi dasigurisha iyo nzu yawe gaperi yakomeje aka nzu yanjye yararokotse twagiye rero muri shampiyona mutangazaki muri shampiyona nabo twari kokereje icyumweru cyose tuvuga gasogi na reyo none ushatse wazana ya video ya gacinya di ariko reka manze nshime KDC ivuri ni banze utereka akaririmbo ka gacinya treza tira banze uhereho gacinya none aho tazajya video wari ufite ubi yakora pe ufite agace ubijya gaciro karaje gacinya zi yabyinaga niyi abari kuri cyano bari bayita sarisa oya ariko ze tugashire menya rinza yirwa ntago baturega se ushyize amajwi menya bya bari bi ninza yirwa no ni ninza yirwa no oya ngo ni sarisa eh garagaje na sarisa na ani muri VIP arari kuwa anaweka wa eh ninza yirwa diamond na mafioro gacinya ja sedeni yambaye n'ingofero y'urugara ubu yarari mu gusenza prezida Ken sambwe ataba prezida wabonye ko bagarutse na jezi yareyo ariko reka tubanze dushimire kandi simbe amande mushimire ubwo rwose
Wabonye we gacinya rigaracyari muto yashare bwa cyafite amaraso yabato ariko mugiye umurebe gacinya cyeza ryose ryo kacereza na magambo yabwiye Kenneth ati jyana utwo tumiliyoni 100 n'ubusunika iminsi wajyana duke cyane n'ori dasi rero ariko abanza cyure muri umuna wa mucyura mucyura mushakira karimo jyana cyo n'abazaje bahangana ariko naje murambira ngo umuntu baje bahangana rese giye singira abantu banje bafara amaramwe ngo afite amafaranga oya gacinya nta mafaranga afite ntabwo muri umuna wanje hajya gusemba magarejo nta kintu ariho ejo tumuhamagara bikubwinde gaci murumuna wanje akajya gusembera mfite akantu ejo ugomba kumubwira nyine ejo ngati murumuna wake asembera ari mu gusaba ariko sambwiye ati cyarananiye ni cya nabikubwira nyine uzafata igisubizo cye ati cyeke kirumuna cyanje cyarananiye cyagiye cyagiye none se we yarakirimo nawe nawe ariko cyereje eh nawe buriya no arawe ariko cyereje cyagiye ashaka kubara uko batari bishimye cyagiye baravuze atafunda akunda patriot usekuseka cyane na waravuga ati cyane ariko rero nabanje gushima Kenneth ishimwe ryanje ribanze ritambuke mubanze mu byo banze umushimire uko nabisubiye uhagaze aho yamagara singiye kandi nkuri nicaye uyicare nyine uhagarare nyine uzamwe kamushimire kimushimire nyine kugira ngo tugufate video neza umushimire oya yo kujyana hise iyo video urayifata uyijyane hiye reka mushimire kuba yaravuze ati njewe stade amahuru uko byagenda kose nibashaka baza ari abafana babiri ariko nanjye ndayikiniramo tu nkuko nabivuze ubushize kira ni igikorwa gikomeye ni ikikwereka abantu baba bakiri batoya bafite gutekereza kure iriya risk bagize ngo abasaza bo mu yandi makipe bayifata bati ndashya Trump nashaka kuzakira rero ariya bati nashya Trump azabikora urumva ariko kuba yaravuze ati reka nemere iyi stade nyifate nyigondere hanyuma nyikinireho ni igikorwa cy'ubutwari kuko hazakinirwaho imikino mike cyo turacyemeranya ko rero rwose Kenneth nubwo umusaruro w'amanota utayabonye ariko igikorwa cyo gukina muri stade y'igihugu ni igikorwa gikomeye cyane kipe yaramugwiriye ariko atatu nyine arataha urabyemera se ko yamugwiriye ariko atatu iyo yatashye se none si ibyo bintu wabivuze icya mbere ni atatu kipe yaramugwiriye kipe yaramugwiriye ariko atatu arataha icyo ndeba abareba bagenda bavuga ati nta mutoza dufite ubwo rero ni umukino wabaye ku wa gatandatu nk'uko twari twabivuze ntangazaje buriya westimye ugereranyije ugereranyije hari harimo nk'abangaha 2015 15 buriya byari birimo byaragera yarakabakabaga wenda hagati y'icumi na cumi na bitanu ukavuga ko se abantu bamutengushye bari baramutengushye ariko nuko ikipe yabo batayizeraga Rayon Sports nuko batayizeraga ntabwo bayizeraga cyangwa niba ari iki yari itaratanga gutangira ibyishimo ahubwo hari abantu twari dutegerejemo kubera ko hari harimo abadije harimo na ba kibonke na bande bari abantu hari abantu bazanye cyangwa bari abantu b'ibye Kenneth bari abantu rero nasanze oya ndabaza mukanya muye n'abandi baryongora abadije b'ibye Kenneth cyangwa mukanya muye n'abandi baryongora hano hari abantu bazanye muri stade ndabwiye ati rero mutazafata bya bintu mwirwa musakuza mwuvuga iby'imiziki mwuvuga ibiki mugire ngo muzane abantu abantu umupira ni bamwe ni abantu bacu icyo nanjye nicyo nakubazaga wabonaga abantu atari ba bandi dusanzwe abantu usanzwe uzi ni umupira hari abakobwa batanishimira ibyo by'ibiziki bibasakuza hari abakobwa n'abasore b'imyaka aka n'abagabo biyubashye n'abaki bari baje bavuga ngo tuyu mubonye bwa mbere icyo kintu ngenda b'abakobwa bifotoreza muri stade ndakibaza Faustinho Faustinho ni we ureba cyane abimbwire wa mugana areba abakobwa cyane ntabwo njya ndeba abakobwa niba hari abasore hari abasore barimo kubaza iriya miziki n'abanuze yari yatangaje Kenneth baragaragaye muri stade bakuruye abo bantu bari ba papi ntabwo bibye bari bari aho nyine kuba bahari bari ya boss kuba bahari ariko ndavuga abandi bishuye atari abayimvite baba baje abandi baje baje baba bakurikiye bashya baje bakurikiye kibonge icya mbere cyo VIP yuzuye kandi abantu ubona ariko atari abandi basanzwe mu mupira harimo abutazi ku kibuga harimo abantu bashya rwose nabo ariko se warabikurikiye mbwira nk'umuntu wabonye mbwira nk'umuntu wabonye wiyubakiye mushya ku kibuga w'umukobwa wo muri showbiz se wewe n'uwo muri bisanzwe tutajya tubona hari abahaye baji bari bahari ubona abantu basanzwe bari mu mupira
urumva nibo babandi yano mafoto rebera umwe rwose yano mafoto nabo twajwe twajyaho no kwarenzaho aba yafite kugira ngo tugire n'inama n'andi makipe ajye bakangura tuti rero AS Kigali Joseph nujya gukina na Rayon reba technique utumire ba DJ utumire banda Hiro Valence Papi utumire bakasuga hajya ni gasuko Semuhungu ariko harahanasunda n'ikibuno Semuhungu no muntu wowe no muntu nyine naka nagende kanje na Semukobwa se ndawe na Semukobwa muzamuza nana ayuma rero uravuga uti ayo mazina wenda biri cyangwa rimwe rishya uvuga uti izina sindizi ku kibuga kandi nararibonye kandi ndibona wenda mu muziki ariko n'ukuntu stade amahoro rero buryiteye ubona umuntu ariko reka mbanze mere kuri coach Gayire Niba bana kuzamamagare tuvugana. Abakobwa ranatari ryaguye. Yesu urabona ikarikari barasaba uya bafite badge. Barafite badge rigana kuvuga ngo ndashaka udafite badge. Cera mwavuze semuhungu. Banza kugira ngo ndi umukire wabo wa Faustin ukize ufite ibifaranga byinshi cyane. Aya ntagari. Nona ndi nje nabanje kugira ngo niwe wese. Eka turaza kureba mu mafoto ndimo ndareba kugira ngo tugende tunayereka abantu ariko turabigarukaho warubanje gushima Kennis eh namushimye none namushime ko na VIP ubwayo yari yuzuye furu kabisa kandi ikindi kintu Kennis yari yakoze utagira ngo tutavuga gutyo ngo nama invitation yari yakaniye ariko kira ni cyo kwinjira byari E1 ni tike ni butarayiguze nacyo mwaganiraga kira ni kikwerekaje generation y'aba wa mugani impact yo kuba uyobora ukiri na mutoya uratekereza cyane ugakreya ukagira utuntu twa innovation niyo mpamvu wanga abapampe niyo mpamvu wanga abapampe kandi sira abapampe agira nta kwabyihira ingamura abyiberamo byiberemo bamutabaruka se bamwe bakemera ave byihorera Ba tindi ndahibereye cha ariko niyo namase mutima Yes tujye mu kibuga rero kuko ibindi bose ndabona tuneshwa tumubwira ati abantu bari basanzwe nabyo imiziki bose bahitaga bisohokera umuziki wajyagamo bagahita bigira ku bindi bigira kwinywera iyo muziki ni babizi Yes twigire muri match tujye muri match kabisa bwo abantu bari bitabiriye yego hejuru ntabwo hari huzuye ariko abantu hasi bari bari mubona hari yazengurutse namubwiraga ko hashobora kuba mu 2015 cyangwa 2000 hagati ya 2015 amakuru ya nyayo ni 2018 kuri matike bacuruje Chao ya lisa wa chani numuna na mushima Ugolero kumibare ya nyayo rwose Yemeza naba matiche rwose biwumbi 18 Nuko ya bashije kuya sarura Njenda kubwiye ngo nyuma yu uza huza riyo na peri indi biri Na hundi wa ajena kuru Uyungu uza warungu ngo na Vandame na shwa kushuja polisi na riyo Fata kumavuta gorila ndazinduka jupinga machipe yose azibyiga ya star cyadora aho ndabwo Joseph inshuti yawe ishaka gushyushya akabwira na team manager umuntu wa Joseph urabona utashyushye team manager cyera ne yagira ku munwa na we ubwiye cy'umunwa ni ikibazo cya innovation kugira utuntu dushya wangu dushya Joseph nawe arabishoboye ariko Joseph nawe ashobora kugenda kegera Vandame no kumumena kuhuzuza byagorana urucaca gakunze breze n'abantu urucaca ruri mu bihe bitagoroheye
bambwiye ko bagiye kwibyimba ariko bambwiye ngo bazakira Rayon Sports muri Stade Amahoro. Si wone ushaka gusanga mu biro yicaranye utuntu tw'udukoryo urucaca ruri mu biro cyangoroheye sinzi niba rwa na regional aho ari cyaje ruyuzuza no kugera Remera bizabigoye. Hanyuma rero twagiye mu mukino mutangazaji umukino watangiye kugera rwose ku isaha y'isamoya abafana bariyo bari benshi bari bahari baruta nyina bagasoje birumvikana Rayon Sports mwizami kubitamo Kadime Ndiaye yarahari umborenga afite naca ku ruhande rw'iburyo uruhande rw'ibumoso bugingo Hakim umuhungu wanjye ko nabonye urwego rwa rugo kuri Perera twaje ni kibango kirango gifite ubwatsi bwo buranyere kuko ari akantu bazakankoreye ubucuku muzitamaza nasanze n'amagodi babyinjiyemo ubu bwatsi bwacu n'ubuca kwa bunyerera ko za Tanzania se turaza kubigiramo. Omar Nyingi yari kumwe na Aimable nyine ramose kabise Aimable na wazamuye urwego arimo aranyemeza cyane kandi tugiye kujya iburayi safe tekarika naye Aimable arimo arakina neza pepe safe yarahari ya niyo nzima kitozo kagomba kuba kenshi ndetse ndaje ite mukubwira muhire Kevin yarahari Majaliwa nuko basani uruhande rumwe iraguha Haji ndetse na Majaliwa wabanza unyere kuwo mudiji namukubite Vrina ariko agenda akiraho wa mugani abantu bari bahabaye wamwita DJ Crash. Niwe witwa Crash? Niwe witwa Nyashe? Oya. Nyashe turabona ubwo kumbona na Nyashe ni wa undi wa The Ben. Azo wa The Ben wa yano. Awe yarahari. Ako nsuze Pamela n'umunywanyi wanje cyane. Rekareka. Eh buriya ni inshuti yanjye. Buriya njya muse cyane. Iyo usetse umukirekazi. Ese Angeli nawe yari yatangaje se ko yawushije nari ari kumwe na Femme Integre dore wa The Ben wa undi wa Nyasha ni uyu nguyu harya yitwa Emerine kwizera Emerine rana atari Mose aza kujya umenya ibintu by'abakobwa ko njya mubona ku batoto kuri za Instagram kumbugura mubona ngakina n'amafilimi ibya filimi igihe sinjye mbimenya ariko ibya Instagram ndabimenya Kasogi rero nayo abakinnyi bayo bari bahari barimo ba wamugeze Jihad nawe yarahabaye yahoze mu mapantaro yambaye ni amacurano tibukundi mbese cyangwa aze kamaze mu kanya ngo vuri ndashyireho inde Jihad turebe nta mapantaro y'amacurano hamwe n'ikobo yandi niti yes ubwo rero uravuga uti bari bahari match rero mutangazagira tangira match navuga ntiyatangiye ekipe ya Rayon Sports yataka iri mu buryo kabisa ubona ko basane mpira yarayitwaraga imbere ariko uzamu wa Gasogi umuntu ata 15 yaramaze gukura imipira nk'ibiri ubona ko yarahagaze neza cyane Dauda kabisa umuzamu mwiza mpira yayikuraga mu ruhande rw'iburyo rwa Omborenga na basani wabonaga ko barimo baragenda banyuranamo neza cyane byari sawa ariko nyuma y'iyo minota 15 yambaye neza indeze DJ Sonia yari yambaye akajipo k'umukara kateye neza cyane ako cyasemungu ndabona kimureba nabi cyane twageze mu mukino ariko tutanatindamo cyane mugihe bari kureba video ya highlight y'iyi match ekipe ya Gasogi yatangiye yatakwa cyane Rayon Sports yarayatatse rwose uburyo bakaburema muhire Kevin imipira bakayita hanze kimwe na Basane indi mipira umuzamu Dauda agakuramo ariko nka nyuma y'iminota 25 Gasogi nayo yaje kwibona mu mukino tangira no gukina neza kabisa ubona maripango imipira yazamukanaga rwose arimo nk'umupira ya shusanga agana ku minota 25 muzamu Kadime Ndiaye awukuramo Kadime Ndiaye nawe utari tayari muri iyo minota ari umupira yaratakaje bamu umupira ni McGovern akaragiye ku ruhande urazamuka Kadime Ndiaye arawurekura byashobokaga ko rwose banabasha kuba babatera igitego ariko ntibyakunda amakipe rero akomeza kugenda re mu buryo butari danje cyane bwo navuga ko iminota yambere niyo yagaragayemo akantu muzamu Dauda akora wenda na Kadime yari save imwe yakoze ariko itari ikomeye cyane ariko Gasogi muri uko kuba yaratakwaga Rayon Sports wabonaga ko ari kiyirusha ni nako amakosa bagendaga bayakora
hanyuma rero Rayon Sports nta mpinduka rwose irakora, nibwo Charles Barre yaje kufata umupira wari uturutse kwa Iraguha Haji. Bwo ni igitego cya Rayon Sports misengeraho cyane ko murimo muranagikurikira kuri YouTube. Iraguha Haji azamukana umupira ku ruhande bwo rw'ibumoso rwa Gasogira ukaba rw'iburyo rwa Rayon Sports, akaraga umupira pass ayigarura muri box, maze Charles Barre umupira arufata ukaraga rimwe degree 90 rwose ahita rekuri shot umupira banawukoraho Gasogi ikubitwa icyo gitego, Gasogi itsindwa igitego kabisa. Rayon Sports itena icana w'umuriro, Gasogi niyagaragaza n'ibimenyetso byo kwataka, Rayon Sports irayataka rwose. Adana cumi minota itatu Rayon Sports iza kubona ikindi gitego, ariko umusifuzi wo ku Rwanda aramanika ati Charles Barre no gushyizeho umutwe wari warariye. Gasogi rero ikomeza kugenda yirwanaho, ariko aba ba uyu Dani wavuye muri aperi nabonye agapira kigafite mutango zawo. Dani twaducenga twe rwose yaradukubitaga, nubwo bamwe muri Gasogi bavuga ngo baraprefera ko yazamasimbuye ari pangu, nawe yagaragazaga umupira mwiza kabisa. Amisese Hakim Amisi yari yabanje benshi. So ubwo rero na mushuti wanjye bamenye arahari modeli koze we ko wibereye hanze y'ikibuga ibereye mu bakuri modeli rero nawe yarameze neza rwose mu gice cya mbere, kamvuga igice cya mbere, ariko igice cya kabiri byaje kwanga, urumva ko Gasogina n'imipira yabonaga aza kubita umugeri, navuga nti kubwa intention nyuma yuko hari kosa mu kinyini Rivaldo yaramaze gukorerwa umusifuzi Samasa n'utanza akantu ka avantage. Akbar rero ni yabyishimira afata umugera azamura umugera kubita mu kubita mu gatuza ni basane kubita mu kubita umugeri wa hatari kabisa. Sivuzi Sama yikunda atanga rouge direct vuga ati intention bugo mu bikoranye ni rouge. Muri Gasogi bati iki kintu ni cyaba cyana tamiera eni majari wa yakunze ku munota kangana majari wa ku munota 60 na kangana ari akiri agakiri bwa cyara butukaga mu Kibale niwe akubise majari wa majari wa yaramaze gukora ikosa kuri Maripango, hanyuma umusivuzi ntiyari sivura Samu ikunda kirangije rero majari wo mujya kuri Chebaro yita kimukubita umugeni nabyo cyabwiraga Samu ikunda ati rira ko sutarusifu ariko Samu naramubwira ati nabo kwihorera ntibyeme mu mupira. Ubwo rero ushobora kugira ngo rero yahise yataka ahubwo Gasogi ibonye uruje nibwo yikiniye umupira. Rayon Sports birayishobera, Gasogi yataka iri mu buryo bwinshi cyane kabisa, abo ba Maripango bazamura imipira. Ewan Rayon Sports irahangayika, Rayon Sports iza gukora impinduka sefu, abantu bavugaga bati sefu yarashize nta mbaraga gifite nta mwuka niba nta myitozo mwigisha ngo namuhamagare ngo namushyiremo reka senzo wabivuze ubwo nubabivuze nibyiwe. Aza kuzana rishari muri cyane no mukasere dufite sefu cyari hasi pe nuko nyine na baforodo warese ko batagira ikintu ubundi habonekana ndimushye nuko nta ukina. Ubwo rero Gasogire mu buryo Rayon Sports ikora izo mpinduka, ariko abantu bakavuga bati Robert inyo nawe ku ikipe ifite rouge nta gashoti na kamwe ushaka gutera, ahubwo ari kugutera amashoti ba Kadime ndiye yakora save za hatari. Gasogi ubona ko bigaragara ko yanakwishyura kuri bench ufite bayiranga kanga ufite ba Adama Bagayo wanze gushyiramo Adama Bagayo waje no kujyamo yara kaye cyane kuko yamuhaye iminota ine y'inyongera bari gupfa iki se cya cyane cyo bari cyane ariko ibyo bintu muba muvuga ngo ni umwana none se ubu none urakina ni ikipe y'abakinnyi 10 ikakwataka na Gasogera afite umupira rero ariko na nyine nawe nta plan B yagize atekereza ariko umutoza mu mukeza abateguzi be baje babandi yari yarasabye baje kibe kimwe kibone babandi bagitabye yarasabye ngo bamufasha uziko avuga ati ndabashaka baje rero none se warurwitwazo niwe bazamwirukana nta mayera afite bazamwirukana none ibaze gukina iminota mutangaza iminota 50 Rayon Sports ubwa mbere ibonye intsinzi udatera mwiza Rayon Sports ubwa mbere ibonye intsinzi yacyo nacyo abantu bagiye bakivuga ngo kuyibunga ufite wanjye umwemera cyane yambaye ati rewo ni dasi mwebwe ni mwihangana uriya mutoza azabikora ati ko yabikoze ibugande ko yabikoze hehe atazabikora rwose muri nado kwitera n'amafoto kuramutsa vice ni mu rugo rero match irangira gutyo minota ine si aba Robert inyo yaburanye ati samurangiza match yarangiza match igitego kimwe ku busa abareyo byari cyo bita mixed feelings, ntago bari bishimye cyane ni bari bana babaye ko bari mongiye kubona amanota atatu
agatima kabona ko kari kari mu misiri bakavuga batari kuko twumva peri nayo yakani ahubwo ribukora akantu ubwo basotse muri stade bikiri kitego kimwe kimwe cyari kimwe kimwe bagataraguruka ubwo rero bataha biringaniye bahita benshi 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 icyo mbaza abitabiriye umukino nubwo wenda twa iby'abandi basanzwe batabiye bemenye umupira abitabiriye umukino muri ba muri zamena uretse uwo gacinya twabonye abandi ni bande abandi bari bagiye kuri abandi bande kareka bari abandi bamwe bari bari kureba kuri televiziyo kwa Fredi bareba na APR ugatiyo itazadusiga urwego rwacu twagezeho bajya kwiga ukuntu bazayitegura Keri nayo bagiye ba muzindi komite nawe yari ahari ndavuga tubareho ni Sadati ni wabuze abandi bari bagiye gusoma umukino utabaje Sadati wawe kushaka kunjijisha Sadati wawe kutambaje wanjye se ngewe ni umuyobozi perezida wawe perezida wanjye ndi Rayon Sports cyangwa ndi muri Fan Club ayobora ntabwo ngewe ni uko uramwihakanye ayobora Jiska Ramorose ngira ngo ni Dream Team aha ariko abasaza bakaba bari bwiye abatanazi baravuga bati Rayon Sports umaze imyaka ugenda muri Kwasiteri twebwe twajyaga tuyizana muri Rivzafiti bakodesha mbere yuko babaje uwitwa ati bisi muyikodesha ngahe ati Kwasiteri muyikodesha ngahe ati ni 120 yego baramubwiye ati indi zindi nigurisha ngahe ati 160 ati 40 ati mutereka ikipe muri bisi urumva ati pi yari giye kumanura benzi y'ubutaka bazadusanga turi mu bintu babasaza ingoma yabo siyo yari yaguze ya modoka harya ya modoka bundi byaje kurangira bitari kurebye yasubira ngo n'uruganda bari yijura yose miliyoni 50 zirashya bari bishyuye za mbere hashize imyaka 5 rero utagenda muri bisi yagendaga kwa Kwasiteri babyigana nyamaguru nkaye ama vision ariko nini arangije rero ndasa ikindi bakoze babajije mwene data mukaseri witwa Majari warambwiye ati uriko na njara ati ndiko na njara Lyon Sport iko na pesa nyingi sana yarawuteye aramubwira ati nangaye ati miliyoni 9 bamukubisemesha tu yakinnya hiwe na Hasef kebe bigaba na byo bifite akanyenyeri birakina baramubwiye bamarije ati amafaranga Lyon Sport gufitiye nangaye ati ni miliyoni 9 ati shashatu ziriya tubanze rero niba utazigumura ejo numara kuba discipline utangiye kudufasha Lyon Sport ngo yahise azimukabukira babasaza babukerera noneho barakubwira ngo ifaranga prime Leonidas n'ibihumbi 100 match ariko iyi ngasoja yaburetse gatose igitego ni veni ariko nkibaza urumva yabatsinda 5 urumva byari 100 buri mukino ibindi batsinze kimwe bari 120 ya prime ubwo rero ese uruganda rwo ruhagaze hehe uruganda barabwiye ati uruganda rutusha amafaranga ni twebwe hari uwanyandikiye na warabwiye ati nanjye nayitikuye uretse igitego n'itsinzi hari ikintu bakinaga ariko Gasogi yateye umupira urutu hanyuma rero nk'ababa ariko ngo Stade Amahoro Unidas abantu barangerera Faust yavuye yibazanga ibi byatsi nabwo ibyatsi birarengana abantu bagira amakodiyo yashaje bafite godiyo zabigenewe buriya bwatsi ariko dore ngiye ndababaza uzankorera ubushakashatsi cyangwa wabona ubwatsi bwacu ntabwo dushima ibyacu wabona ubwatsi bwacu butari no abanyanije rero zo baragaba bagwirira uranyide ayina yarayiza ni wenyine mwana wa Simene baranyereye nyamara ushobora gusanga oya rega none se ni ubwa mbere wabona abantu bahaye proje bakaba nk'ubwatsi bwiza ariko ugasanga nta cyangwa se stade kuyubaka barapfunyitse nta rikasogiseranyeje ahubwo ubona bido uvuze ibyo gupfunyika ibintu byo kunyagirwa bimeze bite ibyo byo kunyagirwa se urabijaka imvura iguye n'urucanwa baramutangaza rega tujye tunyuza mitoroshe rega leta nayo irakurikira ikavuga ati se umuntu twahaye isoko ibyo yakoze ni neza kera hari ibyo bitaga ngo gutura
inzu iva icyambere cyo mutazaje cyuracyemera ko imvura iguye hariya imvura iguyira gucocagira nubwo ngo waba witwa ko ngo bisakaye rero leta niyongera inyuze mitorushi rebe niba mitorushi fata ibisambo fata ibisambo fata ibisambo gicite Dukubite ku mafoto nabo turebe ariko kandi narinje kubabwira nababajije nti ndabishimye ga prime karabonetse n'ituri tuntu turaboneka nta mpumeko y'ukwishyura dushahara uko ibyo biteye agashahara nta nta makuru nahakuye by'agashahara yari iyo prime mutangazaje yavugaga nta by'umushahara mu gihe ubuyobozi butarajyaho kandi ariko abakinnyi baraganirijwe abakinnyi ariko twibagiwe Tadeyo di ariyo wamuvuze Tadeyo nawe yari ahari Tadeyo icyo nabonye Patrick yari ahari wa wundi wari wagiye muri PSG yahatashye nawe yabwiye abantu ngo byarakababaro Gacinya yari yambaye jezi Emile Rwagacondo yari yambaye jezi yari ayiguze nawe urumva ubwo abakinnyi ga prime bakabona wagize ngo si byigashara barakwiye abonye uburyo cyarebaga amabuno y'abandi byorera ariko zino bibona rero nidasa ari kuvuga ka prime prime zinyabuka ariko se mungu wamenye waramukunze kuri kumutindaho cyane ndavuga prime uko kajya mu mabuno matangazaje we ndavuga prime uwe umugasoni areba zwe basoni uburyo bamurebaga amabuno uzi ko nta gitekerezo na kimwe yigeze azavuga mu bijyanye no kumupira wagenze igitekerezo cye cyari mu mabuno ndavuga ok nizibyo yazanye gukivuga hanyuma rero ubwo ka prime abakinnyi ubwo bari kukabona uko byagenda kose na Rutsiro barayitsibura na Rutsiro ngo ni kuwa gatandatu inkoni ngo baritsibura inkoni ebyiri niko numvise abari batangaza kuwa gatandatu ni Marine ni kuwa gatandatu apeli kuwa gatandatu rero ku cyumweru twese turagira ubava ubwo kuwa gatandatu uzakora wenyine Martin nawe yarahabaye ari nimwibagiwe Bwana Martin uriya muntu wakatiye urubanza kari rubijyana ubwo rero umupira urangira gutyo Rayon Sport irahumeka kuko turayabona ya sezo ya mbere kimwe kubusa ibambuye urubambye yes ubwo rero ariko KNC yishimira agafaranga yacyuye nyaboneka by the way ntabwo byari bibi cyane kuri we agafaranga turamenye ko kabonetse kandi umva ko ba Faustino baratangiye kugasosorayo barakariye bayacoguje Faustino ameze nka yanjangwe yakundanye n'imbeba bakajya guhinga injangwe ikabeshya imbeba ati barampamagaye ngo njye kubyara muri batisi mu mwaka byarama kumbe hari amavuta byasize mu rugo kijangwe kigiye kuyakeka n'ikipe shonje twetensa ngo yagaritse imyitozo yavuze ati ntabwo twakina na APR dushonje injangwe igezayo ahubwo twarakomeza tubangura injangwe byihorera ibyo cyangwa mu mikino yes dukubita tubangura AS Kigali yananiwe ariko Rutsiro yabaye ikintu no muri umupira mpuzamahanga wari ubishye Rutsiro niyo ngo mpuzamahanga wa shampiyona rwa ubwo nyine baravuga banganyije ubusa kubusa uko ingo ni ukugenda aho ngaho basodokaga bya bintu bya bujyu bena cabarara aha Bugesera rero nayo inanirwa gutsinda tenseri wayo i Bugesera ariko rero Bugesera uzabwiye mutabaze mukamakanya ahubwo none iragenda uyu mwaka ubushize ubundi yagombaga kugenda sinzi ukuntu yabirokotse sinzi ukuntu ba Silas baje baravuga bati reka dukiremo reka ngo ni Edouard Doreste ngo birwanyije ubwabo bajya kwigambanira ubwanyu abantu bahugiye mu mikino mpuzamahanga rimira kubitwa byabaye bingahe kimwe kimwe mbonera kuramutsa witwa Blaise wa tenseri wa munywanyi se none subwo etensere ari uravuze ngo yahagaritse ahubwo aragira ngo bayeha agafaranga ko bagiye kwakira make Gasogi na Rayon Sport cyari kimwe nyina Amagaju na Musanze Amagaju akubitwa bitatu ku busa Sostene niwo mvuga ati niatatu nanjye yitwa Sostene ariko niyongabo Amaritse niyongabo aravuga ati abakinnyi banjye ntabwo bigeze bagera ku kibuga banyabo saba banzamo wanyine ngo bari bahari badahari nicyo ni nkaho ari byo yavuze ba mugani bitatu byo sinafa nta bari bari mu kibuga rwose hanyuma mukura rero yo ku munsi wejo yatsinze Vision 2-1 Vision kuzabona inota biraguye hanyuma ikipe ya Gorilla nayo itsinda Marine igitego kimwe kubusa mace itari ryoshye pe nabashe kugenda ne ayirebeye paralele na Simba ariko nabonye nta cyakirimo Gorilla na Marine ariko Gorilla tatu yayo cyane natatu nicyo polisi ndamuhaze United uyu stade yari yambaye bwerere we umva abuzi wari ibintu bigutera ubute
Nanjye ndavuze se nayo ndi hafi ya ndavuga ubu ni njye ugiye kwitura gutura mama ni njye waremewe kujya mu bintu hatari y'abantu. Yes, ubu Rutsiro ni iya mbere rero n'agasoge arumvira akira ake zifite arindwi ni nyinshi nayo si Kigali ifite arindwi Mukura arindwi Gorira arindwi Kiyovu na Peri ni ikirarane kizakina bajya kugitereka mu kwa cumi na kumwe kwa cumi n'abiri ahubwo bazakina mu gihe cy'ahazaza mu gihe cy'ahazaza bakina Kiyovu yariteguye Kiyovu se ubundi dukubita tubangura Kiyovu nta gakuru ntako ntako ndetse nakomeje ikindi jambo kinyi cumi n'abangaye imerewe nabi cyane amaye imerewe nabi cyane imerewe nabi cyane cyane harya maci ikurikirira akurikizaho nde irakurikizaho polisi ikirarane ndumva kiri kuwa kane ubwo ba Denis Mutangaza agiye azakomeza bikinire nyine hanyuma rero ni icyo cya kabiri ntabwo bagishobora bariye ariko icyo nkubwiye cyo nuko icyo cya kabiri tukijyamo intare yanganyije na Dax ubusa ku busa bahize ahi niho bagiye gusa niho bagisazira basarehe niho bagisazira mbese ni ikipe y'abasaza ngo itozwa na wa wundi Fritz wayihakanaga wavuze ngo ntabwo ari watsinzwe icumi ngo akunganirwa na wa munyasenegali ni munyasenegali niba ari umutoza niba ari umuki direte tekinike se ko adatoza ubuhe ni wa mushuti wa Mohamed Diwad ni we se nawe oya ngo azafatanya n'umunyasenegali umunyasenegali niba akazi kari akahe kandi wa munyasenegali se nakubwiye ko ari umwesikoro ni umukize none se mu ikipe abamo ubwesikoro none ko yaje afite ubusambo yaje kuringaniza ni mwari muse oya yaje gushaka inote muri bya bindi ya betting se mu cyiciro cy'icyo cya mbere barabimenye mu cyiciro cya kabiri burayi se n'ikibayo aya ndikabuka nibikubwira wowe uba Dax n'intare byari biri ni bya birimo